Kongere tubasuhuze bakunzi ba Rising Engineer 2020 aho muhere hose twizera ko mwesemo meze neza dushuhuje abakunzi bacu bari no mu Rwanda abari Tanzania abari i Burundi mwese twizere ko mwaramutse neza ariko namwe diaspora hirya no hino turabashuhuje. Uyu munsi rero twahisemo kubaganirira ku mushinga wa Regional Sumuforce Hydroelectric Project wari umushinga ugamije kongera umuriro w'amashanyarazi mu Rwanda, Uburundi ndetse na Tanzania. Uyu ni umushinga ibihugu byombi byakoze byishyize hamwe ubona abaterankunga ukaba uzazana amashanyarazi ugakemura ikibazo dufite cy'amashanyarazi mu bihugu byacu. Kandi ni ikindi cyiza cyane kigaragaza yuko uko ubufatanye bw'ibihugu bugenda bugerwaho ariko tubasha gukora imishinga ikomeye. Muri iki kiganiro cy'uyu munsi rero turababwira ni ibiki by'ingenzi bigize uriya mushinga wo gukora amashanyarazi ku rusumo. Ese umushinga ugeze hehe, ufite ubushobozi bungana iki, watwaye amafaranga angana iki, bizarangira ryari, umuriro uzatugeraho ryari, ntugiye kure aha ni ku Rising Engineer 2020. Reka rero ntangire nkubwira yuko uyu mushinga wakozwe ku bufatanye bwa Leta y'u Rwanda, Leta y'u Burundi ndetse na Repubulika y'Ubumwe Bw'u Rwanda ya Tanzania. Hakaba harasinywe amasezerano y'ubufatanye bw'ibihugu ku itariki 16 z'ukwezi kwa kabiri mwaka wa 2012. Ibihugu bikaba byashyize umukono ku masezerano yo gushyiraho uyu mushinga. Uyu mushinga rero nuko uko uteye, power production facilities cyangwa se aho umuriro uzaturuka cyangwa se ibikorwa remezo byo gutanga amashanyarazi biri ku gice cy'epfo cy'umugezi wa Kagera, ahangaha ni muri Tanzania, naho substation zikaba ziri ku ruhande rw'u Rwanda agace ka ruguru. Ubwo rero naho ngaho birimo gukorerwa ugeze ku rusumo hamwe hasanzwe hari aho amazi yisuka wayitona ntagari kure cyane ni kuri metri ni kuri ni metri nke cyane uvuye hariya. Uyu rero ni umushinga ugiye kuduha amashanyarazi azagera kuri megawate 80. Uyu ni umuriro mwinshi cyane ku buryo byibura buri gihugu gishobora kubonamo minimum umukeya ari megawate 26. Mu Rwanda akaza megawate 26, Ibirundi 26, Tanzania 26. Noneho rero bagahita gukonekta ku muriro usanzwe wa buri gihugu nacyo birumvikana kikawukoresha nk'umuriro w'igihugu. Uyu mushinga rero waje gutwara akayabo k'amafaranga ariko aturutse ku bafatanyabikorwa b'ibi bihugu. Amafaranga ya mbere akaba yaravuye muri banki y'isi World Bank, ikaba yaratanzemo miliyoni 340 z'amadolari. Aya mafaranga ashyize mu manyarwanda ni menshi, ararenga miliyari 340 zirenga kwa bitewe n'agaciro k'idolari aho rigeze. Hanyuma rero icyo rero World Bank yatangiye amafaranga no gukora power plant cyangwa se ahandi hatanga amashanyarazi kuri za megawate 80. Ariko kandi aya mafaranga ntabwo ahagije kugira ngo umushinga wose uburangiye kuko hari ibindi bice byari bikeneye amafaranga ariko bitashobora kuyabona kuri ariya ya World Bank cyangwa se ya banki y'isi. African Development Bank AFDB nayo ikaba yatanzemo miliyoni 128 z'amadolari. Aya mafaranga arazakora iki? Aya ngaya azafata azakora igikorwa cyo kuvana amashanyarazi ku ruganda power generation, noneho bubake imiyoboro y'amashanyarazi cyangwa se inzira z'amashanyarazi cyo bita transmission lines kuva ku mashanyarazi kugera kuri substations ziri muri buri gihugu. Icyo nicyo amafaranga ya FDB azakora miliyoni 128. Reka rero noneho tukubwire ngo uyu mushinga uteye ute, ni ukuvuga ngo ni ibihe bice by'ingenzi bigize uyu mushinga cyangwa se icyo bita project components. Aha ngaha rero ni ibice bitandukanye, ajya nkubwire yuko icya mbere nuko hariho a gated weir. Ubwo abo muri engineering murabyumva, n'ubwo buryo bwo gufata amazi ukayadevia ukayakura aho yarari ugiye kugira ngo uyinjize aho uruganda ruherereye. Gated weir rero iri hariya ifite metero 16 z'ubujyejuru, ikagira metero
ijana cumi n'eshanu z'uburebure byatumye bituma rero amazi umuvuduko wayo wiyongera ukagera kuri metero. Metro kibe 360 mu isegonda yo ni design flow amazi ashobora gucamo hari none rero imbere yaho bashyize tunnel cyangwa se n'umwobo umugari uburi bucemo ya amazi mu matiyo iri ya tunnel rero ikaba ifite metro 9 z'ubugari kuri metro 12 z'ubugejuru niba n'ahantu hanini cyane ifashe metro 12 z'ubugejuru ni nka nivo ibizanga eshatu za etage tugenje kuri etage ifite metero eshatu cyangwa se ushobora kubasha tunice zikagiramo urumva burebure ugereranyije ni nka etage eshatu zihagaze bikaba rero ucukuwe ku burebure bwa metero 170 urumva ni hafi ikilometero kiburaho gatoya. Ikindi ni uko hari a surface powerhouse iyi ni ya nzu noneho izajya ikora amashanyarazi naho twakwita mu ruganda rw'amashanyarazi nyirizina ikaba rero irimo imashini eshatu zitanga amashanyarazi n'ubwoko bwa Kepler turbines. Izi rero buri yose ikaba ifite ubushobozi bwo gutanga megawate 27. Nakubwiye mbere yuko iriya powerhouse ifite ubushobozi bwo gutanga megawate 80 igihugu kigahabwa megawate 26 umukeye. Niyo mpamvu rurumvikana ko hano harimo ziriya turbine eshatu z'ubwo bwa Kepler imwe ikaba ifite ubushobozi bwo gukora megawate 27. Mvuga ngo ku mwaka uko ari eshatu ushobora gutanga gigawatere 500 ariko hariho load factor ya 63%. Reka turebe rero ngo ni iyihe mirimo yaba yarabonetse ari ahantu. Ariko mbere ko tugera ku mirimo yabonetse ari ahantu nyamubwire ko akandi gace gakoze uyu mushinga ni wa muyoboro nakubwiye uzatwara amashanyarazi uyavana ku ruganda uyageza kuri substations ziri mu bihugu bitandukanye aho bizabuhanye n'ibirometero 372. Ibirometero bitanu bigabanyije mu bice bitatu nuko igice cya mbere kizava kuri station ya Rusumo cyangwa kuri powerhouse ya Rusumo ukajya kuri substation izabiri mu Gitega ahani mu Burundi kari umuyobozi ufite ibirometero 161. Agace ka kabiri kazava ku Rusumo kagere ahitwa Nyakanazi ahani muri Tanzania kazagafite ibirometero 98. Naho agace ka gatatu kazakava kava ku Rusumo kagere Shango no mu Bugesera hanyuma kaba gafiteho byombi witeranyije gafite ibirometero 119 aho ngaho ni mu Rwanda. Hejuru kandi hazaba hariho umuhanda ushobora gucamo imodoka ebyiri zishobora kubisikana nubwo ibyerekezo bibiri. Uyu mushinga rero watanze akazi kenshi abanyarwanda basaga 230 baramaze kubona akazi kugeza mu kwezi kwa mbere kwa 2019 abatanzania 320 ndetse n'abarundi 70. Ibyo nibyo bice by'ingenzi bigize uriya mushinga. Reka noneho turebe ngo ese uyu mushinga uzasozwa ryari. Nk'uko byagaragaye mu itangazo rigenewe abanyamakuru cyo bita mu cyongereza press release byo ku itariki 3 z'ukwezi kwa 9 mwaka 2023 aho abaminisitiri batatu bafite amashanyarazi mu nshingano ku ruhande rw'u Rwanda ubu ndetse na Tanzania bari basuye uriya mushinga bari kureba uko umushinga aho umeze n'icyo bise commissioning nuko basanze umushinga rwose ugeze ahantu heza twavuga yuko ndetse wari urangiye kuko wari ugeze kuri 99 n'ibice 70%. Ako kantu ka 0.3% nkeka ko ari testing ibikenewe kugira ngo barebe yuko koko ibyo byakozwe bikora neza. Basanze rero ziriya mashini zikoresha zikora neza ari amatribine akora atatu zikora neza kandi bitanga umuriro ukenewe. Ikintu uko bagiye bagerageza kuwohereza mu bihugu bitandukanye mu Rwanda, Burundi ndetse na Tanzania bakabona ibintu byose biragenda neza. Bakaba bateganya yuko umuntu umushinga akunye kurangira mu kwezi kwa 10 kwa 2023 ariko kugira ngo bijye in full use mvuga ngo ibintu byose birangiye bimeze neza bikora ibihugu byose byabonye amashanyarazi nuko ari muri mu mpera z'ukwa 12 kuyu mwaka 2023. Turavuze ngo ku itariki ya mbere z'ukwa mbere kubonani tuba dufite umuriro w'amashanyarazi uturuka hariya mu bihugu byacu
byombi iki ni kintu kizera cyo kwishimira ahamuntu yakwishimiramo ibintu byinshi icyambere yakwishimira ufatanye n'ibihugu byacu u Rwanda Burundi ndetse na Tanzania ko bishyize hamwe bakora umushinga ukomeye nk'uyu nguyu bikaba byaba n'urugero rwiza ibindi bihugu biri mu karere twaje dufatanya tugakora imishinga ikomeye bana yuko umushinga nk'uyu nguyu ntabwo igihugu kimwe cyari kuyifasha nyamara twembi tubifitemo inyungu nk'abaturanyi ibindi kandi ni ibintu bigaragaza yuko mu by'ukuri turabavandimwe nta mpamvu yo kuba abantu batakwifatanya ngo bakore ikintu nk'ikingiki reka rero nsoze mbashimira bakunzi ba Rising Engineer 2020 mwa mwabanye natwe mukomeze mutwandikire kuri email yacu risingengineer2020@gmail.com kandi mujye muduha comments hano nazo turazibona tuziha agaciro ubundi dukomeze mutubwire ibindi byiza mwiza ko tukabagezaho natwe tuyejeje kubakurikiranira mugire umunsi mwiza.